Uyu mukobwa wanyu ngo ni urubavu rwawe. Noneho baba batubeshya. Asangiye kamere na data. Okay, akamagaje kuki undeba koko? Wajya ureka kundeba. Hola kabisa, ngayo nguko rero. Uyu munsi nyine twaje tugarutse kuri Turahari TV. Nimba tugeze kuri Turahari TV, ngiye icyo nagusaba ni uko byibuze wagerageza ugakirika subscribe kugira ngo ibintu bize kuba byagenda neza cyane, maze tube twakugezaho buri kimwe cyose. Ariko turafite n'abafatanyabikorwa bacu harimo ba BRC TV n'abandi benshi baba bagiye batandukanye. Abo bose byibuze nawe wagerageza ugasimbuka ukabaha subscribe ku ma YouTube channel yabo, maze ibintu bikaba byagenda neza cyane. Hari uwo bita ngo ni Kamagaju. Kamagaju, ubwo niba mvuze ngo Kamagaju uhita wumva Inzira Bugwari TV, ariko byose nyine turazi tumenye impamvu yahise Inzira Bugwari TV, turazi tumenye uko gahunda zimeze. Gusa hano twibereye, twicaye kuri Turahari TV. Turahari TV rero duhari kubera iki? Duhari kuki? Duhari ku zihe mpamvu? Duhari ku bwanyu, kandi ibyiza mbategura bya buri munsi mbitegura ku bwanyu. Siko gahunda se zimeze? Simbuka hanyuma uduhe subscribe, we gutinda, kuko gutinda kwawe niko guhomba. Ariko nawe nunyaruka uraza kubona ko abandi bageze kure badutera inkunga, we harabura iki sasa, Ntabwo subscribe ihenda, ntabwo igurwa amafaranga menshi. Ufite smartphone, kuko ufite smartphone ni iby'agaciro. Wakaye kuvuga uti byibuze reka byibuze ndebe na God Official, hanyuma amukorere umuti nkirikaho subscribe, ibintu bize kuba byagenda neza cyane. Kuri God Official hacaho iki? Hacaho ijambo ry'Imana, hakanyuraho ibiganiro by'iyobokamana. Mujya mubona mama beza cyane, harimo ba mama cyiza kabisa. Nimba ukeneye n'ibiraha ndavuga amasambusha, niba ukeneye isambusha byose 5 kuri 5, uze uzajya uza wigurire kabisa buri kantu ku kandi, byose muraza kubibona. Rero ntacyo nabisha nicyo nabakinga kabisa. Urabona ko n'isambusa bimeze neza cyane, warya ukumva umeze neza cyane. Akarimero hafi aho ngaho kabisa ndaza kukabaterekeraho, hanyuma ujye umuhamagara umubwire uti njyewe mpereza isambusa aho ngaho, mpereza amandazi. Afite amandazi meza, afite amandazi meza agezweho. Wowe niba uri gukoresha ikirori, uri gukoresha ubukwe hirya no hino, ufite ibitaramo hirya no hino, wamwandikira kuri telefone kabisa, maze ubundi byose ukabikugezaho 5 kuri 5, byose n'ubwumvikane, ibintu bikagenda neza. Isambusa z'inyama zirahari, ewana capati zimeze neza byose. Ubu ngubu ngiye mbona bamaze no kubitapfuna kera kare, ntabwo nakubeshya, nuko gahunda ziba zimeze. Reka rero twikomereze, tumenye kuri Turahari TV bimeze gute. Amakuru? Meza. Urakaza neza kuri YouTube channel Turahari TV. Yego. Twishimiye yuko wicaye hano imbere yacu, imbere y'itangazamakuru muri rusange. Tumaze iminsi twitegereza bimwe mu bihangano byawe byiza by'ingenzi, by'agaciro ugenda utuzanira umunsi ku wundi. Ariko ubu ngubu turi kwibaza ngo kuri Inzira Bugwari TV bimeze gute? Kuri YouTube channel Inzira Bugwari TV witwa nde? Bihagaze gute? Watangira utwibwira, witwibwira n'abagutiza amatwi muri rusange. Abantega amatwi nabasuhuje. Nitwa Uwabyawe n'Umugeni Agata nk'uko bisanzwe. Wabyawe n'Umugeni Agata? Yego, nkaba Kamagaju. Hanyuma se wabyawe n'Umugeni Agata, abandi se babyarwa nande? Ubwo bararemwe. Ntabwo ujya wumva no mu kiliziya bavuga ngo yarabyawe ntiyaremwe? Niwe wabyawe byose kubaho. Wow! Nganguko murabyumva uko ibintu bimeze, no kuririmba byose, ariko uzi no gukora mu nganzo di. Ni ukuri kw'Imana, uzi kuririmbye nkumva ndimo ndafashwa. Aho. Burya no kwa padiri naho bajya bagira indirimbo zimeze neza cyane, ndabizi, eh? Cyane. Ziba ziryoshye. Burya nuko gahunda zimeze. None se uri uwo kwa padiri cyangwa? Oya, padiri se arabyara? Oya. Ntabwo padiri abyara. Ntabwo padiri abyara? Nanone. Ariko si koko, mubwije ukuri, ntabwo abapadiri babyara? Oya, hari uwabyaye wabonye se wabyawe uretse papa wambyaye nyine? Padiri Nagize ngo nawe- yari padiri. Oya. Ni papa wanyise ayo mazina. Ni papa wawe? Ariko warumbwiye ngo warumbwiye ngo Uyu munsi ibintu mbese ngo biraryoshye. Kuki ngo nabyawe ngo cyangwa se ngo nararemwe, ngo abandi ngo byagenze gute? Nicyo Ntabwo naremwe, njye narabyawe. Ahubwo abandi impamvu ba papa wabo batabise ko babyawe ni uko bazi ko ari ibimanuka cyangwa se baremwe. Baremwe. Naho njye rero Akabazo narabyawe. k'amatsiko rero, uvuze ikintu kigendanye no kurema no kubyara. Ubwo mpita ntekereza utuntu twinshi. Ubundi muri Bibiliya haranditse ngo reka tureme umuntu. Imana yitegereje ko umuntu atagomba kuba wenyine, aramusinziriza, imuvana mu rubavu, imuremera nyine mufasha mwiza umukwiriye. Abagore mwararemwe cyangwa ntabwo mwaremwe? Wowe urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ndabara ku giti cyanjye. Urabara ku giti cyawe. Ubundi twebwe tuzi ko muri Bibiliya abantu baremwe ari babiri. Ni umuntu umwe waremwe ari we Adamu. Noneho Eva niwe wamuvuye mu rubavu. Abandi twese twarabyawe. Mwarabyawe. None se ko ari abo bavuga. Baretse gato taza kuncika. Nimba abandi bose mwarabyawe, sibyo? None kuki umusore ajya gutereta ati nabuze urubavu, none ngo tugwa nyine mu masangwa bari kuvuga ibintu by'amagambo ukuntu sinzi ukuntu babyita, ngo yarera ngo yagendaga yihengetse, ngo none ngo twatuje kureba urubavu ngo rwabonetse. Bimeze gute? Yenda bihakana. Urabihakana? Impamvu mbihakana ni iyi. Ntunseka ariko. Ntabwo naguseka. Impamvu mbihakana ni uko n'ubundi aba yagiye gusaba umugore, umwana yaravukiye aho, araharererwa, none agiye kuba urubavu rwe gute kandi rutavuyemo? Turareba tukabona umusore ni muzima, ahubwo hazagira umusore ujya gusaba urubavu avuga ko urubavu rumurya, arebe ko bamuha umukobwa wawe. Kabaye cyangwa azagenda agaragaza aho bamubaze kugira ngo baburube. Uyu mukobwa wanyu ngo ni urubavu rwawe. Noneho baba batubeshya. Ni imiryango imwe se hari umusore wabonye usaba mushiki we. Nanguko karagaciye muri katwikomereze gahunda zacu z'uyu munsi, tumenye uko ibintu bihagaze. Sasa ugiye kutuzanira amafilimi meza kuri Turari TV? Yego. Ni amafilimi ameze gute, bimeze gute, bihagaze gute? Ubushize turi kumwe nababwiye ko nzabazanira amafilimi ameze neza, arimo imikino myinshi itandukanye, komedi, amakinamico, abazanira abakobwa bakinamo, abamama, abakecuru ndetse n'abasaza. Ubwo rero bizaba bimeze neza cyane. Abakecuru ndetse n'abasaza bizaba bimeze neza cyane. Hari izo zateguwe zigiye gusohoka mu kanya gato ngira ngo. Sasa tugana ku musozo, niki wakwifuriza abaguteze amatwi muri rusange ndetse n'abantu bazakurikira Turahari TV? Abantu badukurikira kandi bifuza kudusanga. Ikindi abantu baheranwe mu nzu n'agahinda, muvemo muze kuri Turahari, cyangwa mu nzira bugwari, cyangwa mujye muri BRC. Imyidagaduro turayihorana, mwigira ubwoba rero turi kumwe mwitwitinya. Ngaye nguko ati mwakugira ubwoba mwikitinya, kuko twebwe amakuru yacu aba ari akagaruka. No mu kanya gato turaza kubagezaho andi makuru meza aba agezweho 5 kuri 5 5. Kandi we nukura urushinge waduhamagara kuri 0783 218 443, hanyuma ibintu bikaza kuba byagenda neza cyane. Reka ngusezere kandi ngushimire wakoze kwitabira, n'ubutaha nizere ko tuzakubona cyane. Murakoze namwe abari baduteze amatwi, nshimira n'abari ku ruhanga bw'ibyuma kugira ngo byibuze ibiganiro tubagezeho cyangwa se amakuru meza tuba tubagezaho abe abageraho 5 kuri 5. Mwese mwakoze kandi mugubwe neza. Bye bye.